Abantu batanu barimo batatu bo mu murenge wa Ngeruka, umwe mu murenge wa Mareba n'undi wo mu murenge wa Ruhuka mu karere ka Bugesera bari mu maboko rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB kuri sitasiyo ya Ruhuka, aho bakurikiranyweho kwiba amatungo yiganjemo imbwa, kuzibaga ndetse no gucuruza inyama zazo mu buryo ubuyobozi buvuga ko uyu atari umuco w'u Rwanda. Aba bombi kugira ngo batabwe muri yombi nuko mu gitondo cyo kwa 19 z'uku kwezi nibwo bibye imbwa witwa Nahayo Gaspar imyaka 40 utuye ahitwa Gihembe ndetse n'indi y'umugabo witwa Munyemana Anastasi, maze bajya kuzibagira ahantu basanzwe bazibagira. Aba basore ngo basanzwe abahigi bajya guhiga mu ishyamba rya Gako, iyo babazi imbwa ngo babeshya abaturage ko ari inyama z'impongo bafite. Uku kubaga imbwa cyangwa se abantu bagafatwa babaga imbwa ndetse na burusheti zazo bagenda bazigurisha ku bahisi n'abagenzi byari bimaze igihe bigaragaye mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda. Muri aba bafatiwe mu burasirazuba bw'u Rwanda harimo ngo n'undi wabigize umwuga, dore ko ngo ari umuhanga mu kubaga imbwa kuko yanemereye ubuyobozi ko imbwa ngo bamaze kubaga batamenye umubare wazo. Yanerekanye kandi aho bagenda bajugunya imitwe ndetse n'impu z'izi mbwa nk'uko bagiye babitangariza ubuyobozi bw'inzego z'ibanze. Tukibona raporo ikubiyemo aba bose iturutse mu kagari ka Nyakayenzi muri umurenge wa Ngeruka, karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda, cyatumye ku murongo wa telefone tuvugana na Bwana Patrick Rwasa, umunyamabanga ushinzwe ibikorwa mu murenge wa Ngeruka. Atangira duhamiriza aya makuru ariko anatubwira ko nta kindi bakora uretse kubashyikiriza RIB. Gusa ku bijyanye no kubaga imbwa yakomeje atubwira ko ari umuco mubi abantu bagomba gucikaho, ko icyo bashinzwe ari ukwigisha. Bigendanye n'ibihano iyo umuntu yafashwe kuriya tubishyikiriza inzego zibireba, ubwo ni RIB. Kubwo twebwe ibisigaye ubwo ngubwo ni inshingano zacu, ni ukubikumira, ni ukwigisha. Ubwo rero twabashyikirije RIB, ariko uko tubibona twebwe ni uko usibye kuba baribye amatungo y'abaturage, ubwo ni nacyo twe dushingiraho. Gusa turashyikiriza RIB, nta kindi twashingiraho kitari icyo. Icyo kubaga imbwa no kuzigurisha cyangwa se gucuruza inyama zayo byo ntacyo ntabikoze. Ibyo birumvikana yuko ni ukwigisha abaturage, kuko haba harimo ikintu cyo kwica umuco, kuko mu Kinyarwanda baravuga ngo umuryango umwe agatukisha bose, bigaragara ko ari umuziro. Iyo rero umuntu yazanye umuco we ntabwo yagombye kuwuha n'abandi kandi atari umuco mwiza. Ese hafashwe bangahe? Ni batanu. Icyo nivugira rero ni uko abantu koko bafashwe babaga imbwa, icyo ni ukuri. Ni umuco tutemera, ariko twasanze ari n'abantu n'ubundi basanzwe ari inzererezi batagira umurongo. Niyo mpamvu twabashyikirije inzego zibireba ngo zirebe ikintu kigendanye no kwiba amatungo y'abantu. Nubwo atangaje ariko biragaragara ko hagomba gufatwa izindi ngamba, kuko aba basore uko bagenda babigira umwuga ni nako kandi ngo bagenda bakuramo agatubutse. Mu karere ka Bugesera ho mu burasirazuba bw'u Rwanda, ndi Selesa na uyirusha amaboko, BTN TV. Akarere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda, kamwe mu turere twafatwaga nk'ikigega cy'u Rwanda ku biribwa, cyane cyane ku kiribwa cy'ibirayi. Bamwe mu baturage ndetse n'abahinzi bo muri aka karere barimo kurira yo kwarika ngo kubera yuko ibirayi kuri ubu birimo kuribwa n'umugabo bigasiba undi, ngo kuko ikiro kirimo kugurwa amafaranga 450, ibintu bitigeze bibaho mu mateka yabo. Umuturage wa hano Musanze? Awa, aha. Nasaye mbese rwose nta mibereho nta kigenda mu muzima, kuva niga kubaho navuga niho nakumva ngo ikiro cy'ibirayi ni 450, ubundi twiguriraga mu bisobane. None ibi minzani yateye ntawe kirya n'ibirayi, ubusa tuzi n'ibirayi uko bisa kandi ari mu bihinga hayinya bijaga i Kigali. Ego harya mu kwa kangahera ntago mbiheruka rwose rwose, ndi kubibona ubusambo bukandica kandi ari bibisi. Ese simwe mu bihinga? None hano wahi ubihingahe? Ntago
n'ababihinze bijaga ikigari kandi nabyo ntago bakibihinga aho bahingaga ibirayi basigaye bahahinga ibitunguru ahubwo ibitunguru none si uza ibitunguru ko babiryaga bari ibiryo aho ntago mbizi uko bizagenda ni imana yo mwijuru izaba hafi katurengera ubwo ni iki kibazo cyakemuka gute nco ngaho ah sembizi ntago mbizi rwose bivuze ngo muri Musanze buhari inzara cyane ngo twumvaga ku maradiyo ngo ibirayi iki nuko none ariko ntabyo twe tubonaga injya impamvu ibirayi bihenze imbuto yarabuze kugeza mbere mwabiguraga ngahe kuri ubu ngubu ubwo umuguzi arabigura ngahe umudandaza akabigurisha ngahe uravuga umuguzi uje kubihaha umuguzi uje kubihaha abigura 380 kinigi umutuku umweru 360 bivuze ngo ibyo baturage bavuze ko ibirayi birimo kuribwa n'umugabo bigasiba undi ariko ari ukuri ntabwo babeshe kuko hambere aha byaguraga 400 kandi ibirayi ntabwo byigeze bigera kuri 400 byagura ubundi byabaga byahenze bikagura 200 nuko imbuto yazamutse urarebe ikira kugira ngo cy'imbuto kigure kuri ku mafaranga 700 nicyo cyatumye abantu benshi bacika intege zo kubihinga ngera ubusanzwe kiba cyagura ngaya cy'imbuto 300 leta yadufasha bagafasha n'abahinzi bagatubura n'izo mbuto nta kindi ese ibi birayi bizamutse ubu cyangwa ari ikindi gihe birayi byigeze guhenda byibura oya ntabwo byigeze guhenda byaguraga 250 nyine ubu ni ukubera ibi bihe twagezemo bya korona N'Umuremyi Janine umuyobozi w'aka karere ka Musanze ku murongo wa telefone avuga ko ikibazo cy'inzara ririmo kugaragazwa n'aba baturage ngo byaba ari ukwigiza nkana ngo kubera yuko n'ubusanzwe igihe cy'ihinga iyo kigeze igiciro cy'ibirayi kizamuka agahakana ko nta kibazo cy'inzara ibirangwa muri aka karere wenda ibiciro byo biterwa n'aho barebye ariko ibiciro byo urebye byarazamutse muri iki gihe turi ukwezi kwa cyenda ni igihe cy'ihinga ni ukuvuga ko ibyo turi gushobora kubona ku isoko ubu ngubu ni ibyahinzwe mu kwa gatanu bikahingwa mu gatanu kwa gatandatu kwa kane kwa munani ubwo ni ibihe by'izuba kandi ibihe by'izuba urebye imirima myinshi ntabwo ibihinze kubera ko ahenshi adashobora kuhirwa ari imisozi ntabwo ashobora guhingwa muri make ibiribwa mu mpeshyi uretse ibintu ibyahinzwe mu tubande no mu bishanga kubona ibihingwa byo mu mpeshyi biragora ari nayo mpamvu ibiribwa ibirayi ushobora kubona byabaye bike ugereranyije n'ibyo tuba tubona mu kwa mbere mu kwa 12 ibingibi turi guhinga niyo mpamvu rero ibiribwa ibirayi ubona bigabanyutse ku isoko muritegura gufasha iki abahinzi bavuga ko ahanini kuzamuka kuri ibi biciro by'ibirayi birimo guturuka ku kuba n'imbuto yari nayo yarazamutse mu by'ukuri sinzi imbuto bari kuvuga iyo ariyo n'aho bayikura ariko imbuto yahinzwe ubu ngubu iri guhingwa ni imbuto yasaruwe mu kwa munani mu kwa gatandatu mu kwa karindwi ubwo rero ni ukuvuga ko abahinzi bayikeneye ubu ngubu turi mu kwa cyenda ni kwa kundi baba bayishakira rimwe niba njye mbyutse mvuga ngo ngiye gutera imbuto mu butaka n'undi akabyuka gutyo akavuga ngo ngiye gutera imbuto mu butaka atarashoboye kuyibikira twese tugahurira ku isoko usanga bibaye hari igihe biba ikibazo nk'uko kuko imbuto y'ibirayi kugira ngo iboneke igomba kuba yarasaruwe ikabikwa noneho ikamera bifata umwanya kugira ngo umuhinzi hagati yo gusarura imbuto y'ibirayi no kuyitera ikindi gihe ubwo rero iryo bura ry'imbuto ubu nonaha nuko abantu bose bari gushaka guhinga nonaha
ariko ushaka kujya mu bigega hirya no hino ugasanga harimo imbuto itaraba imbuto itaramera kujya gushaka guterwa nonaha. Ibyo abaturage bavuga ko bashonje muri aka karere bafite ikibazo cy'inzara, namwe igishusho niyo ko muyibona kuvuga ko bashonje bafite ikibazo cy'inzara, twavuga ko ntabwo twabyita gutyo. Twavuga ko ibiribwa nkurikije n'ibyo maze kukubwira ubu ngubu mwitera, twese turi two mwitera. Akenshi umuturage yewe n'ufite ibishyimbo mu nzu arwese mbanze ndobanuremo imbuto ngiye gutera. Mu gihe cy'itera akenshi ibiribwa biragabanyuka kubera ko tuba turi gutera nyine ibindi, kandi iyi sezo tuyiterera icyarimwe. Ni sezo A, ni igihembwe cya mbere cya A cy'umwaka gihingwamo ibihingwa byinshi, harimo ibirayi, harimo ibishyimbo, harimo ibigori, harimo guhaha kugura amafumbire yagenerwa. Ibyo byose bisaba umuturage amikoro navuga ari hejuru ugereranyije n'iyindi minsi. Uruhande rw'aba bahinzi basaba ko yaba ubuyobozi bw'akarere, intara y'amajyaruguru bakagombye gukorana n'ikigo gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi, imbuto y'ibirayi ikaba yagabanyuka ngo kuko kuri ubu ngubu icyatumye ibirayi bizamuka ariko imbuto y'ibirayi kuri ubu yikubye kabiri. BTN TV mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda, Ndindahiro Valensi Papi.